Muraho neza nizere kumeze neza cyane ndi Antoinette Niyongira karimo mu gikoni tugiye guteka ibirayi mu buryo bwa Antoinette ni birayi biseye cyangwa binombye ariko bivanze na karoti izingizi uri kubona hano ibi birayi nakoresheje ingano yabyo ni kilo harabana nabonye bambwiye ngo nzajye mbabwira ingano y'ibyo nakoresheje ni kilo hanyuma ukuntu tujye kubiteka turabanza tubibize kubibiza ibi byose ubibona ibirayi karoti reka tubishyire mu mazi arimo kubira ariho hano ntago dukeneye ko biba bikase neza cyane kuko nubundi turi bubinombe ahubwo nkeneye gusa ko bisa nibishya bikoroha kugira ngo igihe cyo kubinomba kigere byahiye ndetse nshyiramo umunyu nonaha kugira ngo ube winjiramo hanyuma ikindi kintu ugomba kwitondera igihe ugiye guteka ibirayi binombye ugomba kureba n'ibirayi byari byo binakoresheje n'ikinigi ubwoko bw'ibirayi nabwo burajyana cyane hari ibirayi usanga bihita biba amazi cyane ntibigire icyanga mu by'ukuri ngewe rero ibi nibyo bintu yohera sinzi wowe ibikuryohera ni ibi yego nibi ngibi tugiye gushyiramo gusa mbipfundikire bibire ibindi ndabikwereka mu kanya ibirayi byacu na karoti bimaze gushya hanyuma iyo bihiye biba bimeze gutyo urabona ko nashyizemo amazi menshi kugira ngo bitume bishya cyane kuko n'ubundi ngiye kubinomba nta kibazo urabona ko ni karoti n'ibirayi gusa nta kindi kintu nashyizemo hanyuma reka nze nkwereke nyuma ya hano uko mbigenza ni ibirayi nkunda biraryohera nawe umbwire niba wabikunze ariko njye biraryohera cyane ngiye gushyiramo utu tuntu rero uri kubona hano iki ni igitunguru nakase igitunguru cy'umutuku gisanzwe nyikata gutya nakasemo dutoya kugira ngo tutaza kwiganza hanyuma iyi ni tungurusumu naseye izi ngizi ni persili nizo zizi ngizi uziri kubona hano n'ubundi nagiye nzifata ku buryo nkatamo duto tukamera gutya nk'udufu nagiye nkatamo ugenda wegereka nkwereke wenda ukuntu wabigenza ndazegerana gutya nkazibumba no nkagenda nkatamo duto utwo ndangije gukata n'ubundi nkongera kakatamo duto bikenda kumera nk'utu dufu ni uko nguko ngenda nzikata izi rero ni persil nizo uri kubona ni ibyonyine tugiye gukoresha ariko turongeraho n'amavuta kugira ngo tubashe kubona icyo kubikaranga twagiye reka dukureho bya birayi noneho dushyireho ipanu iyi panu niyo tugiye gukarangiramo ibirayi n'ibi bingibi nakase uri kubona hano rero mpita nshyiramo amavuta ntabwo ari ngombwa menshi ndashaka ari butume ibitunguru byanjye bishya nako ibitunguru nakase bishya amavuta ndi gukoresha uyu munsi ni aya olive ni huile d'olive ariko utayafite wakoresha ayo ukoresha ayo ari yo yose hanyuma ndahita nshyiramo na za tungurusumu duhite tuvanga noneho kugira ngo rero bize kuba byoroshye bigire n'umwanya wo kugira ngo bise n'ibyinumba icyo nkora ni iki mfata bya bindi byose n'amazi yabyo nkabisukamo gutya ibi bibirinda gushirira kandi bikagenda byegerana ukuntu dusa neza hano rero uko ngenda mbivanga binegerana niko nk'ibi ngibi binini ushatse wabinomba ukunda utuntu dutoya ariko ntutume byinomba ngo bibe udufu cyane ni guhita nsota ibi birayi ndabikunda mana biraryoha cyane pe biraryoha kandi abantu bose babirya abana abakuru kereka wenda ufite uburwayi bukubuza kurya ibi biryo ntetse hano
ariko ubundi ni byo kurya byiza urona twa karoti nashyizemo rero ntago nashyizemo nyinshi nshaka ko tugaragara gutya utuntu tugaragara ariko tutabaye too much hanyuma persil urabona umuti yakoze rero utu tuntu tw'icyatsi turi kubona et voilà ibyo bikaba birahiye biri kugenda bihumura ka tungusumu n'ibindi birungo byose biri kugenda bizamukamo mbyumva none urabona ko uko mvanga niko ndi kugenda nsa n'ubinumba ibisa naho ari binini mbese mba nshaka ko byenda kumera nk'ibinombye cyangwa ubiseye bitewe n'uko ubivuga ariko bitanoze ntabwo nshaka kubinoza ubishatse hano wanashyiramo amata ariko njye mbikunda gutya uyu munsi tukukwereka ibyo nkunda urumva nabikora uko mbikunda nyine et voilà wagize se ngo ntibabihiye ubundi ni ibingibi ni bimwe mu buryo bishya vuba ntabwo bigutwara umwanya rwose 20 minutes minota 20 ubihishije kandi birasa neza details zose wazibonye zo kumwe nagiye mbivanga kugira ngo nawe uzabashe kubikora et voilà sha ni ibiryo binyohera pe kandi byiza bisa neza ni ibiryo binyohera niba ariko nkundi birayi wenda ariko ibi biryo uko bimeze mbese hanyuma ibi biryo rero ni ibiryo Antoinette akunda umunsi nagusuye ibi biryo rwose umva intekeye nanezerwa kadusabe nyuma yo kubyakira uburyohe butubwakire hari umuntu ukunda kuvuga ngo ngo afite uburyohe bwinshi ngo ariko ngo mwashimiye ngo uburyohe buri kurya ngo washimiye ku buryohe buri kurya bise mwibuka uwo muntu ukora kuntu numva nanjye uburyoshye ibi biryo biraryoha kandi ubonye ko nta mavuta menshi arimo ikindi bishya vuba njye nkunda ibintu bishya vuba easy delicious ibintu bitagorana rero nawe wazabigerageza ukareba niba biri kuryohere nk'uko biri kuryohere bye bye reka njye rwose ihangane nareka kuganiriza cyane ariko ndashonje bye bye.